mbahaye kaze inshuti muteze amatwi kandi mukurikiye ikiganiro cya bugufi kuri YouTube channel yacu yitwa Messiah Gospel and Door of Salvation Ministries. Yesu Kristo ashimwe. Imana ndiho ise wa Yesu Kristo n'umwuka wera abane namwe. Ni kandi abahe imigisha. Nge ubagezaho iki kiganiro nitwa Pastor Christophe wabakurikiza. Twishimiye rero kubasanga kuri channel yacu. Turagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana nkuko twabiganiriye ku munsi wo kuwa mbere. Tuganire ku ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cya Yona igice cyaho cya 3. Niho turakomeza, ariko mbibutsa neza ko iryo jambo twaganiriye bwashize twavugaga ku bijyanye na Nineve. Nineve ni umurwa munini, ni umurwa Yona yari yatumwemo n'Imana ngo agende ajye kuvuga iby'Imana yashakaga kuburira ku bantu be batuye muri uwo murwa wa Nineve, umurwa munini cyane. Twasanze yuko hari ibintu abantu bishingikirijeho, hari ibintu abantu bahagazeho bagize Nineve mu buzima bwabo. Ubwashize twabivuzeho, hari ibintu abantu bagize Nineve, ariko twariho tubabwira ngo urwo rwishingikirizo abantu bafite rugiye kuvanwaho, rugiye gukurwaho, kuko abantu badashaka kumva icyo Imana ishaka. Abantu bashaka kumva ijambo ry'Imana, abantu bashaka kumva ko ijambo ry'Imana rivuga mu matwi yabo, ahubwo barashaka yuko babwirwa iby'ikigiye gusa, babwirwa ibijyanye n'iterambere gusa. Ariko naryo kibaza ngo mbese iryo terambere rikorera hehe niba udafite ubuzima, niba udafite Imana? Kuko Imana nitanga ubuzima, Imana ni ifite byose. Reka rero noho dusome turebe neza icyo Imana iri gushaka muri misi ya none. Reka dusome mu gitabo cya Yona ibice byaho 3 nkuko twabivuze. Turahera ku murongo waho wa 6 turageza ku murongo waho wa 8. Imana yacu ishimwe cyane. Ijambo rigera ku mwami w'Nineve ahaguruka ku ntebe y'ubwami, yiyambura umwambaro we, yambara ibigunira, yicara mu ivu, ategekana itegeko n'abatwaye b'intebe baryamamaza Nineve bati, umuntu wese ye kugira icyo asogongeraho, kandi amatungo n'amashyo n'imikumbi bye kurisha kandi bye kunywa amazi, ahubwo abantu n'amatungo byose byambare ibigunira, abantu batakambire Imana bakomeje, kandi bahindukire, umuntu wese areke inzira ye mbi, bareke n'urugomo bagira. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Iri jambo ni ijambo ririmo ibigomba kutureba muri misi ya none. Nuko twavuze ko Yona yagiye Nineve, kandi uyu murwa wari munini, byari ngombwa ko Yona atangira kugenda, akawugenda iminsi igera muri 3. Ariko umunsi wa mbere agitangira mu mudugudu ya mbere yatangiye kuvuga ko hasigaye iminsi 40 Nineve abahatuye ibihari byose bikarimbuka. Niryo jambo yari afite, niryo bungo butumwa yari yahawe, niyo misiyo yiwe yari afite, yagombaga gutanga cyangwa se yagombaga gukora, kuko n'ikimana yamushakagaho kuvuga ubwo butumwa. Abantu b'Nineve ntabwo Imana batumyeho ari uko yabangaga, ahubwo yarabakundaga, yari bafitiye umugambi w'ibyiza, kuko yavuga ngo uko bisa kose aba bantu nibumva umuhanuzi, nibumva ijambo ryanjye, nibumva icyo nshaka kuvuga, bagahindukira bagaca bugufi, nanjye nzabagira imbabazi. Kuko Imana ntabwo yanga abantu, ahubwo yanga icyaha. Nta kindi Imana yanga mu buzima. Imana yanga icyaha, ntabwo yanga umuntu. Ahubwo umuntu udahinduka, umuntu utava kwizima, uwo ngo ntabwo mu maso y'Imana imunezerwa. Ariko umuntu uhinduka, uwo nguwo Imana iramwemera. Nuko rero aba bantu mbakimara kumva ubu butumwa, bahereye ku bantu bo hejuru, baca bugufi,
biyambura imyambaro yabo baramanuka bajya no kwicara ahantu hivu. abantu bashobora kwibaza ngo mbese n'ivu ryo mu ziko, ahubwo baciye bugufi ku buryo icyubahiro cyose bari bafite baravuze ngo icyubahiro ni icy'Imana. baremera baravuga ngo reka dushyireho n'iteka, reka dushyireho na gahunda y'uko buri muntu wese akuriye nawe guca bugufi akamera nkatwe, tugasenga Imana, tugasaba Imana, ahari Imana yatugira imbabazi. birakwiriye ko iki cyorezo cyaduteye hari icyo gikwiriye kwigisha, hari icyo gikwiriye kwigisha mu matorero iwacu, hari icyo gikwiriye kwigisha za ministries zacu, kugira ngo abantu duce bugufi cyane cyane kuba duhereye kuba hejuru, abantu bo hejuru, abashumba tukicara bugufi, abapastori bagaca bugufi, abaririmbyi bagaca bugufi, abadiakoni bagaca bugufi, abanyempano cyangwa bamwe bita abahanuzi bagaca bugufi, buri muntu wese umukristo agaca bugufi, tukavuga ngo Mana wakongera ukaturebesha amaso y'impuhwe kugira ngo udukize iki cyorezo. kuko iki cyorezo cyaje ari icyorezo cyo kurimbura, cyaje ari icyorezo cyo kwica, cyaje ari icyorezo cyo kubuza abantu umugisha, cyaje ari icyorezo cyo kubuza abantu amahirwe. Guca bugufi rero nibyo Imana ikeneye muri minsi, cyane cyane mu nzu yayo, cyangwa se mu nzu yitiriwe izina ryayo. kuko inzu ya mbere y'Imana ni umutima umenetse, naho izi nzu twubaka, aya masare dusengeramo, aya twita ngo ni inzu z'isengero, ntabwo ari byo cyane Uwiteka akeneye. icyo akeneye Uwiteka ni urusengero rumwe rutangirika rwo rw'umutima. niko Imana ishaka gusa, urusengero rw'umutima. ntabwo Imana ishaka za zindi tujya twubaka, yego nabyo ni byiza kugira ngo tuzubake, tubona ahantu twikinga izuba, tubona ahantu twikinga imvura igiye kugwa, ariko igikenewe cyane, urusengero Imana ikeneye ni umutima umenetse, kandi ni umutima uca bugufi, umutima wicisha bugufi. uwo nguwo ni w'Imana ikeneye, ni rwo rusengero Imana ikeneye. Imana ishimwe cyane. uko guca bugufi rero niko gukenewe muri misi, kuko itorero cyangwa se aho mu rusengero niho twatangiye gutangira gupfapanira, igihe twemeraga ko ikizira kinjira ahera. ugasanga mu rusengero abantu nibo basigaye bambarira ubusa, abantu nibo basigaye bazimurira, abantu nibo basigaye batukanira, abantu nibo basigaye banganira, abantu nibo basigaye barwanira. kuko ugasanga abantu bari kurwanira ku rusengero, abantu bari kurwanira ku ruhimbi, abantu bari kurwanira ngo maturo, abantu bari kurwanira icyacumi, abantu bari kugurisha ibintu bidakwiriye. ariko aho ngaho aho umuntu agurisha impano ze mu rusengero, ariko Uwiteka aravuga ngo nimuhindukira ndabagirira imbabazi. guhindukira ni umugisha muri misi ya none, ni umugisha kuri twebwe, kuko usomye ijambo ry'Imana riboneka mu Migani igice cya 22 ku murongo wa 4 havuga ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye ni izi ngizi zikurikira: ubukire, icyubahiro n'ubugingo. iki cyorezo mu by'ukuri cyabujije abantu ubukire bagombaga kugira. hari abantu bateguye imishinga, hari abantu bateguye za proje, hari abantu bateguye ibintu bitandukanye, hari n'abo bahize ngo mu gihe runaka tuzaba twamaze gutera iyi ntambwe, ariko ubu ngubu byamaze gupapana. abantu barapfa, abantu bari kugira ibibazo, abantu bari kujya bandura iki cyorezo, abantu bari kugenda bazahara, abantu bari kubundabunda, babuze iyo bajya, abantu babuze ayo bacira nayo bamira kubera kino cyorezo. ariko turakwiriye guhindukirira Uwiteka, turakwiriye kuvuga ngo Mana, twebwe abagaragu bawe, twebwe abana bawe, duciye bugufi, nawe ongera uturebeshe ijisho ry'impuhwe, wongera tubabarire. izina ry'Imana ryahabwa icyubahiro, kandi hawe icyubahiro muri twebwe, nayo izaduhindukirira. Imana ishimwe cyane. ndagusaba mwene data guhindukira, ndagusaba mwene data uri kumva iki kiganiro, kugira ngo uhindukire. niba uri mu wabo mu nzu, nuhindukire aho abantu bari kujya bajya mu nsengero bakibwira ko insengero zafungutse. ntabwo kuri iki gihe ibyo abantu bari gukora, ntabwo insengero zafunguka, kuko umunsi Uwiteka yazifunguye bizagaragara abantu bose. icyo dusabwa no kubanza guca bugufi. twamara guca bugufi, Uwiteka agafungura insengero, agafungura inzu zo gusengerwamo, maze tugasengera mu mudendezo. ariko mu gihe bitari byatutungana, hakaba hariho kino cyorezo, byanka bikunda, Satani arakomeza kugira ku ntego yiwe yo gukomeza kudufungirana, bitewe ko guca bugufi k'umuntu kwananiranye. abantu barakora ibyaha mu rusengero, abantu barakora ibyaha mu byumba, wese ko ibyumba bifunze, abantu barakora ibyaha ahantu hatandukanye, abantu barakora ibyaha mu butayu, wese ko nabwo bufunze. abenshi bagenda basimbukiramo bakagenda, abamwe bakabafata tukumva amakuru yuko bafashwe, kubera yuko hahandi bari kujya bari gukora mu jisho ry'Imana.
impamvu abantu bari kugenda ahantu ngo bari kujya kuhasengera bagahita babafata ni uko bari gukora mu jisho ry'Imana, kuko abayisirayeli iyo bakoraga icyaha bagakora icyaha Imana yabatezaga abandi bantu. Ariko ntabwo tuvuga ko abaza kureba aba bantu bakabafata ntabwo ari abanzi bacu, ahubwo no kugira ngo bareke batume iki cyorezo kiye kutwica. Ariko nubwo bari kuvuga ngo icyorezo kiye kutwica, ariko birasaba ko kugira ngo tudapfa burundu nuko twemera guca bugufi. Imana ishimwe cyane. Cya bugufi. Ku munsi wo kuwa mbere tuzareba ibimenyetso bigaragaza umuntu waciye bugufi. Uzabireba, tuzabiganiraho, tuzareba ukuntu umuntu waciye bugufi uko agomba kwitwara, uko akwiriye kuvuga, uko akwiriye kubareba, uko akwiriye kuba yicara kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Kuwa gatandatu rero niho tuzaba dufite amasengesho ya deliverance, amasengesho yo kubohora, amasengesho yo kugira ngo akureho iyo migozi, amasengesho yo kubohora imitima kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro, amasengesho yo kugira ngo uburwayi bukire, amasengesho azaba arimo ibintu bitandukanye byiza cyane, harimo ubwenge bw'Imana, harimo ibitangaza by'Imana, harimo ijambo ry'Imana. Reka buri muntu wese rero ku munsi wa gatandatu uzabe wicaye ahantu hamwe, asigaye ugiye kuri channel yacu ya YouTube ya Messiah Gospel and Dolphin Salvation Ministries, ufungure, numara gufungura ukande subscribe, uzumva ayo masengesho kandi tubaze ko uzaburamo impemburo. Imana ishimwe cyane. Turagushimira rero nshuti waruteze amatwi iki kiganiro, ariko ushaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza we mu buzima bwe, turamushishikariza yuko yahamagara, kandi ntandi yahamagara, azahamagara kuri iyi nomero ikurikira, guteranya 250 788 2 cyangwa plus 250 78 82 77 648. Ndizera ko nshuti uteze amatwi iki kiganiro uzaduhamagara tukakurangira uburyo wakwakira Yesu n'umwami mukiza wawe, kandi akakubera umwami mu buzima bwawe iminsi yose. Nshuti rero waruteze amatwi ikiganiro, kanda subscribe kugira ngo iki kiganiro cye kikugeraho mu buryo bworoshye kandi uburyo bwihuse. Kandi wakomeza gushimira abantu bose bakoze subscribe nawe gutera comment badutera intege. Turabashimiye, Imana ibahe umugisha, turakomeza kubasengera namwe kandi mudusengere. Turazi neza yuko uyu murimo uko watangiye Imana niza usohoza. Izi ni impamvu yawo. Imana ibahe umugisha kandi bagire neza. Shalom shalom shalom. Ndiho abashyikire, ashyikira inzu zanyu, imiryango yanyu, ashyikira ibyanyu n'abanyu na za proje zanyu kubw'izina rya Yesu Kristo umwami mukiza wacu. Amen.